tariki ya 10 Kamena 2022 imyaka 2 iruzuye Dr. Rurambanda atore kumwe episkopi mukuru w'Itorero Anglikane ry'u Rwanda muri manda y'imyaka 5 yatorewe akabwa yatorwaga yarijeje abakristo kuzateza imbere itorero binyuze mu nkingi 5 nk'intego yihaye hari ingingo 5 twiyemeje duhagazeho kandi twifuza ko izo ngingo 5 zitahagarara gusa mu biro bikuru ahubwo biboneka mu madiyoseze yose mu bucidikoni bwose mu maparuwase yose no mu makanisa yose izo ngingo 5 rero nizi zikurikira ya mbere ni ukwigisha no guhugura abakozi b'Imana tutibagiwe n'urubyiruko rw'u Rwanda ni muri ubwo buryo turiho dutangira universite yitwa East African Christian University ahantu hitwa Ikabuga mu bice bya Masaka kandi twizera neza mu gihe kitarambiranye izaba yatangiye turiho turaca mu bisabwa nubwo twabirangije turindiriye kumva amakuru yo muri HEC twiteze raporo yabo kandi twizera neza yuko byose bizagenda neza icya kabiri nivuga butumwa no gukuza abakristo ryo vuga butumwa tugerageza gukora twese mu madiyoseze ndetse no hirya amadiyoseze yacu akaba ariho tugeragereza kwigisha ijambo ry'Imana no kuvuga ubutumwa bwuzuye kandi buzana abantu kugakiza icya gatatu ni ugutangira amashuri y'inderero icyifuzo nuko buri kanisa buri paruwase yagira irerero icyo twita ECD icya kane ni ukwigisha itungamutungo abakristo bacu icyo twita financial literacy ni ukwiga gucunga umutungo w'itorero umutungo faranga umutungo bintu ndetse n'abantu icya gatanu nicyo kwigira imyaka 2 iruzuye ese haba harakozwe iki twifuje kubasangiza imwe mu bimaze gukorwa muri iki gihe cy'imyaka 2 Dr. Rambanda yujuje ayobora Itorero Anglikane ry'u Rwanda duhereye mwivuga butumwa hubatswe insengero zitandukanye irya no hino mu gihugu by'umwihariko muri diyoseze ya Gasabo hubatswe Katedrali Nasionali ya Holy Trinity hubatswe kaminuza y'Itorero Anglikane Ikabuga inyubako zo kwigiramo zikaba zimaze kurangira chapelle nziza yo gusengeramo na stade zakoreshwa niyo kaminuza imirimo yayo ikaba igeze kure mu rwego rw'iterambere Archbishop Dr. Rurambanda yavuguruye akorera icyicaro cy'itorero Iremera yujuje kandi inzu z'ubucuruzi imwe ikaba iri Iremera indi ikaba ikibagabaga zikazafasha itorero kwigira mu minsi mike imirimo y'izi nyubako ikazaba irangiye nkuko mubibona mu foto atandukanye muri iki gihe cy'imyaka 2 kandi umwepiskopi mukuru w'itorero Anglikane ry'u Rwanda Dr. Rurambanda yimitse abepiskopi ba za diyoseze barimo umwepiskopi wa diyoseze ya Gahini Dr. Gahima Manase umwepiskopi wa diyoseze ya Cyangugu Francis Karemera ndetse no kwicaza mu ntebe umwepiskopi wa diyoseze ya Kigali Rusengo Nathan Amoti mu kwezi gutaha hakazanatangizwa ku mugaragaro diyoseze misiyoneri nshya ya Karongi hanicazwa mu ntebe umwepiskopi mushya watorewe kuyobora Reverend Rukundo Jean-Pierre Méthode mu bindi byakozwe harimo gusoroma diyoseze atandukanye mu rwego rw'ivuga butumwa by'umwihariko muri iki gihe cya COVID-19 Dr. Rurambanda yashyize igikorwa cyo gukomeza amateraniro ku cyumweru biciye kuri televiziyo kugira ngo abakristo babashe guterana bari mu ngo zabo anazirikana by'umwihariko abakristo bakozweho n'iki cyorezo itorero ribafasha kubona ibibatunga ese kwa maze gukorwa byinshi mu gihe cy'imyaka 2 twitega iki mu gihe cy'imyaka 3 isigaye benshi baragira bati ibyiza nibwo byaza